Sikovi, ngiki. Impamvu ya mbere iruta izindi Ikora iki? ituma abantu bajya kubana Ni iyihe? ni uguhuza ibitsina. Ubu se koko urabizi neza, niyo ya mbere? Niyo mpamvu ya mbere. Ubwo ni ukujya nereta umuntu umubwira ngo iki? Ni ukujya utereta umuntu umubaza ngo urampa nkumpa. Ariko muzi ko ibintu Sikovi yavuze ari byo koko. Dore urugero. Uzajya urara umpa ijoro ryose. Ahandi azaza guhana iryari? Ku manywa nujya ku kazi, nguhaye amasaha make yo gukora. Ni ryari nzaza nkuha? Saa 4 uzajya uza udamuka ku kazi, uze umpe. Indi saha? Saa 8 uze umpe. Indi nanone? Saa 12 uze umpe. Erega aho ndumva akazi kanjye ari ukukubomora gusa. Akazi kawe ni ukumpa gusa, nta kindi. Aha ndumva bikaze. Mwabyumvishije? Niko ngo aba bantu basezeranye ngo kandi Kandi mujye inama. Yesu ashimwe cyane. Ngo namubwira ngo iki? Nakubwira ati mpaho, nubwo byaba ku manywa, muhe. Ntabwo mbyumvise neza. Ngo namubwira ngo iki? Nakubwira ati mpaho, nubwo haba hari abashyitsi, abashyitsi ntabwo mujyana nabo. None se ubwo umuntu yakwirengagiza abashyitsi? Aa, abashyitsi arongoye wowe, genda umuhe, byaba ku manywa, byaba nijoro, muhe. Niko wowe utekereza iki ku mugore wima umugabo? N'umusazi. Mwebwe idini ribabwira ngo iki? Twebwe idini ritubwira yuko iyo wimye umugabo, abamarayika bose baba bari kukuvuma. Ase Marina, nibyo koko amabere yawe barayabazi? By the way, ntabwo amabere yanjye bayabazi. Babazi ikibuno gusa? Oya, n'iki mu izina rya Yesu. Ase koko nuko wamye umeze? Nuko namye nteye, nuko nahoze nteye, ahubwo wenda sinzi niba umuntu atemerewe kubyibuha cyangwa ngo ananuke. None se ko bari kuvuga ko wagiye muri Nigeria kwibagisha amabere n'ikibuno, wowe urabivuga hirya? Nari ndwaye malariya, ko ntekereza ko icyo gihe iyo nkuru isohoka nari nayihaye Emi, kuko igihe ndambwira ndarwaye, twe dufite shooting ya Twivuyange. Noneho murambwira Mico The Best, nzamanuka ejo, nzarumva nk'abantu nagomba kugaragara muri video. Hanyuma rero namwe mugiye kutubwira ikintu cyari cyaratumye Anita na Brian mugirana ikibazo. Erega nta kibazo gihari. Oya, shaka kuvuga ibyo abafana bazi. Oya, ibyo rero kuki uvuga ibyo abafana bazi, twebwe ari byo tuzi? Ese ko mbona munteranire? Oya, twebwe nta kibazo dufite. Ahubwo nanjye birantunguye ntakubeshye. Yigo. Ase Matsiko, nibyo koko wanduye sida? Nanduye sida. Njye ntabwo ari ikintu nyihishe. Nabuze ati wumva afite umutima wo kunkunda azankunde. Kuko wavuze ngo iki se? Kuko nabuze ati se nimba nanduye sida nkaba mbivuga nabihishe, no ku bantu barwaye sida bakabihisha bibamariye. Ase komenya ko purizi koko urayifite, ubundi se twabibwirwa n'iki? Njye ndayifite, ni nywemo fime mu ndebe. Nta kanyanga mu mutara ndakakuroga. Jackie, waretse gusambana ko abantu benshi bakomeje kukwibazaho? Umubiri ni uwanjye, ukeneye ko tuzanaswerana azaze duswerane. Mana, mvaneho igati. Ko ntugahite werekana kamere yawe. Nkayerekana, hari uwigeze abona igituba cyanjye atandi hejuru? None se ni uwuhe mukobwa mu Rwanda wemera? Nemera? Ntawe undongora muri bo. Nikotesha ngo umuniga ejo bundi ngo byagenze bite? Umuniga ejo bundi ngo yaguriye icyana, boba bari banahuriye no mu kabari, agurira icyana, agura amapiza, agura amakoko, bagoresha na tekawe, bashyira no muri aluminiyumu, baramanukana, bamanukana ifunguro. Umukobwa ariko ngo abwira umuniga ngo namuhe iminota 5 ngo araje batahane nyine, bagende mu rugo. Ajya he? Arinyabye ajya muri supermarket, abahanuje padi koresha. Ubwo se ubwo niyo yari agiye nko mu mihango? Imihango menyera nacuza atayiheruka, batanazi n'umuhango ukunda. Ubwo se ubwo niyo yagiye agasigaho nka sositomate? Ndabona n'ikintu ngo yasizeho. Ahubwo? Ahubwo yahise yambara kotegisi. Umuhungu kwa kundi mugenda mu modoka ushaka no gukora ku mupuri, bisanzwe ngo wenda ugereyo mu rugo umwana wamushyuhije, ngasangamo igipadi kimeze gutya kimeze. Byamaye, ubwo se ubwo yahise akora iki? Arabahamagara ati dasha, none ko wa mukobwa ari mu mihango, ati ndabigenza gute? None se ubwo niyihe nama wamugiriye? Ndamubwira ni wa muniga wanjye, wereka murabura iyo mihango se urayizeye nimugere mu rugo. Guys, video yose yageze kuri channel ya David Yishi Comedy, gerayo uyirebe. Niko wandaya we, ngo hari igihe. Hari n'igihe Imana izakubaza ngo igituba naguhaye, mbwira ikintu wagikoresheje. Rata wowe ubona utarinda ishaje ra? Sha, ndinda y'inkecuru imaze igihe nabavuyemo nsenga, ariko nyuma yaho mbona uburibwe ni danger. Umugabo wabomoje aguhangahe? Umugabo nsweye yampa nk'1000. Ariko kumenya ko purizi waretse gutanga umusuwagege. Si igituba cyanjye se, si parasitike? Umva guys, dore nafunguye channel, nurangiza kureba aka kavideo kakakuryohera unyarukire ume subscribe. Ariko ngo abana bakiri bato bari kubakura ku isoko. Reka reka reka, igituba se gishaje n'icy'icyana warungura iki? Niko we ko mbona wihebye, wipfutse mu maso, uri kwicuza iki? Ndi kwicuza ibintu natanze nkahita nandura na sida ngiye gupfa. Niko kankwanza we, ngo umugabo wari inyuma iki? Umugabo wari inyuma buriya ngo inyuma haryoha kubi. Wabibwiwe n'iki se wagashyano? Mba numva babivuga. Okay, ngaho tubwire. Umugabo wariye inyuma ntago ahacika, umugabo wariye inyuma ntago ahava, nawe ejo byarangira kumenya umwoyo. Rock, ni ukubera icyo uhora wegetseho fime, ubwo ntufite ibyiso bibi? Mfite amaso meza batazanagira ngo ni urumogi, ariko reka. N'abakobwa simbakira DM ngo y'amaso. Niko harya wowe ngo nyoko yakoze? Mama wanjye yishe papa wanjye. Mama wawe yishe so? Umva, mbere yuko tubwira icyatumye amwica, nabanza aze hano. Vaho hano, mukecuru, vaho hano uvuge ukuntu ujya kurwana. Vaho hano, ngegera gusa dukomeze. Niki cyatumye amwica? Kugira ngo azane umugabo baryamanaga, amuzane nyine babane. So bamaze kumwica, aramuzana barabana. Ahageze arahansanga, ahansanze atangira kungirira irari. Ntabwo ari urukundo, ntabwo avuga ngo yatangiye kungira urukundo, angirira irari. So akajya amfata ku ngufu. Ubwo se ubwo yagufataga ku ngufu akubwira ngo iki? So akambwira ngo nindamuka nanze kuryamana nawe, aragira ute, na mama wanjye ari bumwice. Avuga ati mwarimu, ndabyemeye. Ko wandaye ngo basweraniye? Basweraniye hano mu rutoki. Gohe? Aha ngaha ureba aha, umugoroba ugiye kugera niho babarambira. Ko bambwiye se ko nawe umusu wa gege wawutanga, nawe bakawumena? Oya, njyewe nahombye igituba nagitanga, ko nawe njyahituma kuvoma. Abahungu uri kutubona ute? Imboro ziba zirabarya cyane muri iyi mvura. Ubona ari abahe ziri burya cyane? Abagabo n'abasore n'imbyiruko bose. Twumvikane kumenya ko purize akazi gatangira sanga yose ubundi. Ko guswerana se? Ye. Ntawe kagira umupaka, ariko njye burya ntangira nka saa 1. Ariko kumenya ko purize waretse akazi k'uburara? Ngo akazi ko kubura nkakareka? Hey. Nako nareka. None se ubundi kuki utabireka? Ibintu ntuba washoye, nta n'igice cyatanu watanze. Kumenya ko purize ubwo ntibaguswera nta puridanse? Byatsi bazifitiye, ninjye uzibiyambikira, njye ntabwo banswerera. Umva, twumvikane, baguswereraho. Ewe, kandi ninjye uyimwambika akanswera ku itara ndeba. Ngo baguswera ureba? Baguswera ureba se muri uriya mwijima wabona ahantu horobeka? Iwanjye hari amatara ame meza cyane, ntabwo ngende ndanjagara. None se mu munsi utatubeshya ushobora nko kuba wakwakira nk'abagabo bangahe? N'abagabo 10 wabakira. Ese si purasitike, ikintu cyavamo abana batanu, urumva hasigaye? None se ni nka yahe mafaranga menshi umuntu ashobora nko kuba yakwishyura kugira ngo akubomore? Ni 10,000, kandi nanariye nananyweye. Ayo ni amake, ni amenshi? Niyo make, kandi wareba nabi nkanakwiba, kuko ngiye nta mikino mba mfite. Kumenya ko purize ubwo ako kantu ko kwiba ntabwo umushyi kuba wakwiba? Wa, nta mishyukwe ngira, mbikosha nshaka amafaranga. Ariko se wa gikecuru cy'ikiraya kitazi kwihesha agaciro, ubu wabuze umubare w'izakwinjiyemo? Mboro. Aravuze ngo ntabwo wamenya umubare. Ubwo baguhaye nk'agakayi wakwandika paje zingana iki? Ntabwo urikaye nayandika nkayirangiza, ko ngenda narize, ntabwo ndi inkandagira butaka. Usoza challenge y'uyu munsi, aho hantu uri bahita ngo iki? Hano bahita muri Njamena. Nta mwana uhaba, nta mukecuru, nta mukuru, nta ruhinja. Akanyanga mu mutara ndakakuro. Uwo muba mwumva nk'ubwonko ingufuri bukoresha butondekanya amagambo avamo interuro yo kubasubiza mubajije ubusa, butakabaye butekereza ikindi gikorwa cy'iterambere. Bitwaye iki se? Ikintu nasaba abakunzi banjye ni uko bajya bamfasha bakakora subscribe, bakadorodaninga ibintu mba nashizeho. Akanyanga mu mutara ndakakuro. Wa, byiza cyane, kuraje, kuraje. Le monde part en couille.